umuntu yakingwa akavuga ibyo bintu cyangwa agatangaza ibyo bintu ntekereza ko Claude na Mutabazi so bakabaye ya mbere zo kugenda bamushinza bameze nk'abantu basizwe amavuta cyangwa batumwe n'umuntu runaka utiri mutuje mugende muvuge mwanarize kuri iri jambo uko bishatse bango bakurikiranaga n'indi biganiro akora bakabiburamo iki ibya nimba ari ibintu akora rwishwe bakababiza nibaze batubwiye uti juste zigishuta akora ibintu tukwere nje kintu hari yazigishuti numvishemo wenda nkumva byo ibiki nyine urumva umuyobozi w'igihugu aba ari umuntu wo kubaho ubundi muri make nihe wabonye kuri kwazigirishuti nihe wabonye ikosa rya ziri icyaha cyazigirishuti imbabazi pasteri zigirishuti kandi noneho mu buryo wumvise verisiyo zabo bose wumvise ko nta numwe ugomba kugondeka ngabe yasaba imbabazi nta numwe urabibona ngo bari bafite icyo bashingiyeho n'icyo bashaka kugeraho nimba ari ifungwa rya zigirishuti nawe azasenga Imana itume adafungwa erega nari umugabo ntago igihabwa ine uri kubona abantu umuntu yibwira ko akomeye ariko ari kurangira ngero ntago ibyo ngibyo ari byo ntekereza ze kiri babwiye uyu munsi wanoye ndibaza ngo Mutabazi na Claude baterefonanye guhagurukira kuvuga kuri zigirishuti yabagize ate esera iki kigano ko kimaze weekend eshatu nuko inzego zo zidakurikirana ariko akagaragaza ko hagati yawe na Pasteur Claude mushobora kuba murwaye inzika zigirishuti uretse kuvanga ibintu video niyo turiho yego na ejo ibyo gustekletinga ko ukana kapfa ikina kanaka ejo twetubire ese koko Mutabazi reka ubaze kano kabazo gato nge nakubajije ngo iriya video uyifite ubusobanuro bw'ibyo yavuze n'ibyo yasobanuraga n'ubutumwa na message yatangaga mu mwuka baza umeze cyane ibyo ntabwo ari icyo nakubwiye tandukanya ubuhanuzi butandukanye n'inshinga zibwirwa njyewe ndabona abibwiraga n'undi nawe yabibwiye isi yose wabyumvise neza yandi magambo imana imbyiro ye ziri ku mubiri y'umuntu afite umwanda bawukaraba yego wabyumvise nkwifurize ibihe byiza mwebwe mudukurikiye muri aka kanya mbifurije gukomeza kugubwa neza urukundo rwa Kristo rukugota ahantu ugiye uherereye hose mu bwiza bw'Imana isumba byose imbere ya kamera turi kumwe na Revera Pastor Juste pira wanditseho Rwanda Rwanda ishimiye kuguha ikaze Juste urakoze cyane meze neza ndashima Imana ashima n'abantu bakomeje kudukurikirana urakomeye makuru y'imisi ndashima Imana ndaho makuru y'imisi se siguheruka rejo bunda ejo ariko ntabwo twabonanye ubwo se bibaye imisi kandi imisi biciyeho ndaho ndashima Imana sabandeba se babona ko meze neza nanabashimira kubera yuko impamvu dushima Imana nuko ari itugenga mu buzima bwa buri munsi bana abantu bavuga ibintu byinshi ariko Imana nta kinanira aside wari wanyoye akazi yagakoze neza ibyo byihorere ibyo ntawe ubivuga ndashimira Imana ko nakuze Juste mu minsi ishize yagweye aside yayiriye mu biryo yari imuhitanye narakize rundi muzima Abatekinisiye bashaka kutwihera views z'urupfu rwa Juste ariko ukuntu abantu bifuza ko nzapfa ubanza nzanakomera ubundi iyi subanza nzayiberaho igitangaza ubundi iyo abisi bakwanga Bibiliya iravuga ngo uzamenye yuko nabanje kugukura buriya Juste ari iki n'abantu bakunda kwibeshya zino nkuru n'ibiganiro dukora abantu bakazanga abazanga ntabwo ari abakirisitu
abazanga n'abana bo kurimbuka kuko satani yanga ko twandagaza abakozi bi. Ibyo bintu uvuze nibyo. Wacyumvise? Ahubwo agashaka ko twandagaza bene data babakozi b'Imana. Yego. Tukababeshyira aho turi kugendana. Ariko abo tuvuga iby'ukuri. Yego. Satani ashyiramo kumash. Yego. Agatavuga ati murabeshya ubwo se ubundi muri abakozi b'Imana mwebwe. Agatanya kutwigisha uko abakozi b'Imana dukwiriye kwitwara. Yego. Rero nubona uvuga ibintu bihabanye n'ibyabisi bashaka kumva. Menya ngo bazakwanga. Erega ikindi nukora ibiganiro abantu bose bagakoma mu mashini mu ntuzi yariyo yose kandi uje umenye ko ufite ikibazo ahubwo. Uko uvuze ibintu abantu bose bakagoma mu mashyi ubufite ikibazo gikomeye. Uje uryama witekereza uvuga utari kuno neza kera ko bari kunkomera mu mashyi ibyo nakoraga bimeze bitera. Kuko hari abantu hanze ahanga bagambiriye kudushuka waba uri mu murongo bakavuti katu mumanure ahita asubira ku isuka. Ubwo isuka mvuze ni bwa bukene ariko nta suka y'ubukene ibaho. Cyangwa se nimba tubona ari kudomina ajya hejuru cyane katumukase muri ubu buryo. Rero hariho abantu kuri iyi si uzarinda upfezekeye batagukunda kandi bakuryarya ko muhagararanye. Abo muzagendana muzanasangira ariko batishimira iterambere ryawe. Kuko uko wari umeze hashize arakuzi. Mfite ijambo rivuga ndi kugendaho uyu mwaka n'indi zaza. Mu myaka nshigaje kubaho ntabwo nzirukanka inyuma y'umuntu mpunga ahubwo nzahindukira nsanganira umuntu uri kunsanga. Uvuze mu myaka nsigaje kubaho yose nkiri kuri iyi si ntazi ntabwo nziruka imbere inyuma y'umuntu uri kumpunga ahubwo nzahindukira ngiye nsanganira umuntu uri kunsanga. Mu yandi magambo hari abantu dushaka ko batwumva ariko bazarinda bapfa batatwumvisha. Hari abantu dushaka ko bumva ibyo dukora ariko bazarinda bapfa batumvisha ibyo dukora batanabikunze. Ariko hari abandi bantu nyamaze kuko we adafite ubushobozi bwo gukanda kanyenyeri ari kuduha inama ya nyeri kuza dusanga ariko twebwe kuko amarangamutima ari ahantu yarebaga ntabwo umuntu dushaka kumusanganira ahubwo turi kwirukanka inyuma ya wa muntu wadusize uri kuduhunga nyamaze inyuma yacu hari undi muntu uri kuza agenda dusanga. Jitereka mbaze hakire ubanze udushyire imbere y'Imana dusengere cyane ko ikiganiro tugiye kujyamo ni ukuri. Kirimo ukuri huzuye navuga ngo ni uko ibintu twe twamaze gutohoza neza. Turasobanukirwa turavuga ngo reka twicare dukore iki kiganiro kuko tubona ko ari ukuri kandi kiri buze gukura urujijo biri kuvugwa kuri Zigirinshuti Michel. Pasteri Zigirinshuti Michel ibiri kumuvugwaho byose iki kiganiro kirabishyiraho akadomo cyane. Reka rero mbanze ngusabe ubanze udusenge ukabyarawe udusenge uri mu mwuka nunagira n'icumba nawe ari ikindi gihe nasenze ntari mu mwuka nyatuzi nyine ari ikindi gihe nasenze ntari mu mwuka nyine hari ikindi gihe nasenze ntari mu mwuka. Pasteri Claude mu kiganiro twakoranye namwibukije ubuhanuzi yahanuye turi kwa Karosi ndavuga ni Imana yakubujije kogosha urazi uratubwira ati Imana yambwiye ngo uko ntiyogoshe ngo niko Imana ije kogosha ibitugenda hejuru byose ndabona kandi cyagiye Samusoni igihe yogoshwaga umusatsi icyo rya gihe koro uburyo umusatsi bakimara kogosha nibwo Delila yamufashe ubwo bisobanuye ko nawe wogoshwa ahita aterega burya ati narogoshwe nta mafaranga ngira. Rero dusengere kadusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka Mana turagushimye uri Imana igira neza uri Imana ihambaye n'uhabwe icyubahiro. Aya masaha tugira umugisha ukomeye wo kuboneka imbere y'izi kamera. Mwami hari ibyo wari kuvugana natwe n'uhabwe icyubahiro. Reka umuntu wese ugiye kudukurikirana mwami uduhe mwami ibisohoka mu kanwa kacu bimubere inkomezi bimuhe imbaraga mu izina rya Yesu Kristo kandi muri iki gihe tugezemo duha ubwenge kurushaho kuko Imana yumva gusenga. Hari abadukurikiranye barushye baremerewe hari n'abandi mwami barangije guhaga ibyawe ariko ndakwinginze uyu munsi wa none wongere udushyiremo ubwiza imbaraga udushyireho mwami nyiringabo Imana mwuka wera kurushaho kandi ukomeze utuvubire imvura y'ibyiza umuntu wese udukurikiranye ahemburwe nawe bisenze nize izina rya Yesu amen.
ni inkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Tubashimira uko mudukurikira kandi dushimira ko mwamaze gukora subscribe. Turimo turabura amasaha make cyane ngo duhurire mu kirori cy'ubukwe bwa Sister wa Karosi ndetse n'umunyamerika witwa Charity. Ariko hari inkuru natangiye gukurikira ku mbuga nkoranyambaga birimo biravugwa yuko bishoboka ko ubukwe bushobora guhagarara bitewe n'uko uyu Charity wo mu Amerika famiye yabo yaborotse buri kintu cyose cyamuhuza no kugira ngo abe yakubukwe ku kitwa ifaranga nta muntu wo kumutwerera amafaranga yiwe ko amakonti ye muri Amerika baraborotse kuva kuri iyi saha turi kuvugana Charity nta n'ikintu niki yaburaniwe kuri icyo kintu wakivuga ikijiste mbere yuko tukomeza n'ibya zigira inshuti yewe Charity ntawe nzinzi Karosi ubwo rero nuko n'uwundi Karosi ari ufite ubukwe umushiki wa Karosi abantu nyine Karosi ubwo ni ufite ubukwe abantu batwerere Karosi n'ibya Charity bizahuriramo kandi nimba atarakoye igiye bizaborokorerwa azagwa. Mese ushatse kuvuga ngo Karosi atanga umugeni atabonye inkwano? Icyo si icyo mvuze. Ubusa abantu bose barongoye ku isi batanze inkwano wasanga utarayitanze. Ntabwo icyo aricyo mvuze ahubwo nari mvuze ngo kuko itariki hari bakaba baranatumiye ahubwo abakunzi ba Karosi natwe twese bibiri byanjye na bibiri byawe n'iby'undi bizahura bikora ubukwe bwiza kandi Imana yavuzeho bipfa kuba byaravuzweho n'Imana nta kizabura kubaho ibyifuzo by'abantu byo n'ubundi ubukwe none se ubundi byo bitimba ninye urabona ari ikihe kindi cyari kubwije nta bukwe butaba butagezwe intorezo. Ni ko umunyarwanda aciye umugani uraze kuvuga ko nta bidasanzwe ikintu nabonye Imana ishyigikira ku isi ni ibintu bibiri ivuga butumwa n'ubukwe buri Imana yatangiye gutegura abantu bagomba kubamo kandi bakavugira ubwabo. Ubukwe bura amasaha 28 yonyine mwana ntabwo ikibazo ari amasaha 28 niyo haba habura amasaha 3 Imana irakora. Ubuse nta bukwe tujya dutama kado amagato akadusanga bageze muri resebusiyo n'amafanta akagurwa resebusiyo yigeze ariko none ibibazo ubukwe bw'umunyamerika ntabwo ikibazo ari umunyamerika n'ese muri Amerika ho ntabashonje bahaba n'abadiaspora nabo bagira ibibazo ariko ntabwo byashoboka njye ntabwo ndabyumva ntabwo ndabishyikira nyine niweho mwana njye ibyo sinabyo binzanye. Karosi afite ubukwe azashyingira mushiki we kuwa gatandatu ku itariki 20 uyu munsi turi kuwa kane dukoze iki kiganiro n'injoro ejo ni kuwa gatanu buri muntu wese ufite inkunga nayitanga ntacyo kuri 0 8 3 5 5 5 3 633 iyo niyo nimero ya Karosi ushobora gucaho ugashyigikira umukozi w'Imana kuko kamera zacu zo zirahari rwose nibiza bihiga ubukwe reka ntago abantu bakunda ubukwe benshi na benshi iyo bino no byinjiye mu miryango w'ikigenzi ge mbona ari nk'indwara ate mu miryango iyo ku mukwe batanze umugeni umuko iwa iyo ku mugeni batanze umuko ku mukwe banga umugeni ariko ibyo byose nibiza kugerageza kandi abo babiri inyuma hari n'abantu baba batarenze babiri ariko buriya hategerejwe n'ubwa Boazi bwarabaye nkanswe bwa Charity wasenze. Reka twikomereze niba papa wa Charity aduteze amatwi ari kutwumva naca inkoni izamba kuko umusore we yikundiye umukobwa kandi umukobwa nawe yikundiye umusore hejuru y'ibyo ari ikintu mbwiye numvishemo cy'ikinyoma none se kuba kwa aho hantu batakunda umukobwa bihurira hehe no kuborokwa kw'amafaranga ya Charity? Safamize muri Amerika ziba zikaze guteze hari umuntu ugira uburenganzira kuri konti y'undi ahubwo wowe uvuga wenda aba batwerere ariko ntabwo ibyo n'umuntu wese w'umunyabwenge reka dukurikiranwa n'abanyabwenge zekiye njye amakuru mfite n'uko ifaranga ryose riborotse atari ikosa wakoreye igihugu hatari ibindi bintu ugambiriye urumva bigoranye ko konti yawe yahagarikwa ubu hari umuntu wajya kuguhagarikishiriza konti madamu wanjye yayihagarika aha nimba madamu wa yayihagarika yifiteho uburenganzira
urumva n'ese ushatse kumbwira ko kuri konti sharita buza umuntu uyifiteho access none se shora kuba ari papa we ariko ibyo byo byose muri kuri konti habaye ico bita manimero ya amatelefone genda umva icyo kintu kidasobanutse nyine n'urujije ubwo tuba dukarazema abantu ariko ngiye icyo nzi cyo nuko ubukwe burahari kandi bufitemo ibibazo by'amafaranga ari nigihe sharita yaba yarayatije umuntu ahubwo wenda kanga kuyamu cyangwa se akaba yarashyizeho umwishingizi umubyeyi we kuko we atari muri icyo gihugu wenda sharita ari inaha bakabikorera iyo ngiyo sibyo sha ibintu by'imiryango buriya kubyinjiramo ntiba byoroshye urabirekera uwiteka uwiteka warabihanduringa kandi bigakunda gusa arimo imana yaravuze ubukwe buzaba ibibazo byo ntibyabura mu bukwe pe niyo waba ufite amafaranga niyo bwabera muri buriya n'ubwa The Ben bwari burimo ibibazo urumva ariko kubera nyine ni ubukwe bugira ibibazo nta birenze kandi abantu badukurikiranye by'umwihariko n'inshuti za Karoza nta cyavuze ubukwe kuba gusa hajemo nk'iyo nkomyi y'inkwano n'ibiki urumva imiryango yombi nyine ireba ku mpande zose ariko buzaba mu izina rya Yesu nge ndumva mfite nkurikije uko Karoza namubonye uko abivuga uko abitangaza yiringiye Imana asenga kandi ntizamukoze isoni rekaho tuharenge twikomereze mu kiganiro cyatuzanye uyu munsi wampamagaye urambwira ngo wamaze gukurikira ikiganiro cyose pasiteri zigira inshuti yakoze ahanurira ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda urambwira ngo iki kiganiro uburyo nagikurikiye mu magambo pasiteri Claude na Mutabazi bamushinja bavuga yuko uyu mupasteri yaba akorana n'abanzi b'igihugu nabuzemo ikimenyetso njyewe ndaza kuvuga ibitekerezo byanjye by'uko nabyumvise ariko mu buryo nabyumvise nge ntakosa nabonye ryakozwe muri icyo kiganiro ikiganiro wakurikiye kuri iki kiganiro bimeze abantu nibatera gatebe tuganire kandi njyewe yonje kuvuga ukuri ntago wakumpanduramo ngo byemere yego kambanze nihanganishe abakunzi bazigira ishuti bari bamaze igihe bakomeretse mu mitima yabo kandi none ahangaye ibyibuka kambwire Claude na Mutabazi basaba imbabazi zigira ishuti yego ubuhe buryo niba adasaba imbabazi zigira ishuti arabajyana kubarega afite uburenganzira kuko bangije izina rye kandi bararihindanya barihuzana na Nahimana padiri Nahimana Thomas sibyo kandi sinzi ikintu bari bagamije ibintu kubivuga gutya ntibagire ngo ndanezerewe cyane ko bombi abo bagabo bose uko ari batatu ni inshuti zanjye niyo mpamvu nagerageje kuvuga ngo wenda zigira inshuti we nitwawe cyane ameruka ndi umwana ariko akurikirana ibiganiro nkora uko byagenda uko ariko kose ariko nka Mutabazi turahura Pastor Claude turahura kambanze nanabagaye kuvuga kuri ku ma social media ntago byari byiza cyane ko bose ari abashumba kandi iyo bamwegera bari kumenya neza koko nimba akorana n'ibigarasha baraporo kubizana kuri social media iki kiganiro nagikurikiranye ni ikiganiro cyatambutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2024 nibwo icyo kiganiro cyakozwe zigira inshuti azavuga yuko afite ubuhanuzi cyangwa se Imana yamuganirije ariko uko nakurikiranye icyo kiganiro ntago ari Imana yari yamuganirije ahubwo ni ibyifuzo Pastor zigira inshuti nk'umushumba yari afite agomba gukora muri uyu mwaka ndetse n'indi izaza rero abantu mudukurikiranye muze kujya kuri Zaburi nshya icyo kiganiro kiracyahari mwumve ibigize icyaha namwe muze kubyandika muri comment noneho mumbwire ngo ibi nibi bimeze gutya na gutya kandi muri busange nta kintu na kimwe n'iki na kimwe kirimo njyewe nka juste ibi ngiye kuvuga ni nkanye ngiye kubivuga ariko nanababaye kuko numvishe ikiganiro ndangije ndanarira nacyumvishe ndangije ndarira ukweho no kurira hazamo no kuboroga ahubwo noneho numva agahinda karanyishe kandi merewe nabi zigira inshuti yaravuze ngo ikindi nibutse zigira inshuti ko ntari umuvugizi we ngenje gusobanura ibintu ko nabyumvishe cyane ko nta na nimero ye njyewe ngira ariko
ndashaka gukura abantu mu rujijo. Mu rujijo ahubwo nyuma ndibuze kwibaza kuvuga nyuma yo kuvuga ya makuru ndibuze kwibaza ngo Corode apfa ikina zigira ishuti. Sibyo? Ese mutabazi we apfa iki nazigira ishuti? Ibyo ngibyo nibyo ngiye kuza mukanya vuga. Mbere azigira ishuti yaravuze ngo Imana izasange nyakuwa perezida wa Repubulika ubwo ni Paul Kagame birumvikana ngo imuhe ubutumwa mu yandi magambo ikintu yarashatse kuvuga ni ijambo nyakuwa perezida wa Repubulika nkuko bakurikiranye ijambo yatambukishije muri convention yari yavuze ko ahashize haje umuhanuzi amuha message ariko aravuga ngo iyo mana ibereka ni ukubera iki nanjye izansanga igira ute nyereke sobanura ibyo nyakubahwa perezida wa Repubulika y'igihugu cyacu yavuze ahubwo iri jambo zigira ishuti yaraje aravuga ngo ngiri ubuntu uyu mwaka n'indi zaza Imana yazagisanga abayobozi b'igihugu cyacu yego ati nago yarabivuze byo kuninura babikurikiranye yaravuze ngo namukurikiranye kuko nari mfite amatsiko yo kuvuga se zigira ishuti nk'umukozi w'Imana nzi yatinyuka koko akavuga ibintu bise by'igihugu mu ruhame arangije aravuga ngo twazabona nyine ni nka akavuze igihe kimwe tuza twakagombye kuzabona perezida wa Repubulika ahagaze ari kuvuga ibintu Imana yageze ute yamubwiye mu yandi magambo yamutumye ku Banyarwanda ariko byibuze avuga urugero ubu muteraniye aha ngaha ugiteka Imana yansanze urumva iryo jambo nta nubwo yaritinzeho kuko niwo nicyo cyifuzo cya mbere yagaragaje yari afite icyifuzo urumva ntago yabitinzeho ariko yarakurikije kuri rya jambo nyakuwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yari yavuze ngo ubundi ni ukubera iki Imana njye witageze ute tansanga ririya jambo nyakuwa wacu perezida wa Repubulika yari kubivuga abari guca akajagari k'abahanuzi tubanze tubyumvikane neza mu myaka yatambutse ni ibintu byagiye biba mu gihugu nanjye ndeba mbirebesha n'amaso yanjye nubwo social media ntari nakayizeho ngo bigira imbaraga nk'uyu munsi ariko abantu bariteraga nk'ishyiramwe ngo bagiye guhanurira Kagame ngo Imana yabahaye ubutumwa bw'u Rwanda urumva ibyo bintu bwabyo byari biteki akajagari rwose ubu tuvuge ko nta bahanuzi bajya bandika nk'ubuhanuzi babonye bakabwohereza ahubwo ubuhanuzi Imana iguhaye ubutambutse ute buhagera gute ibi bintu rero yavuze nibajije kwanga igihugu kurimo bihuye na ndaha Imana Thomas bihuye n'ibigarasha n'abanzi barwanya igihugu kuri zigira ishuti nabuzemo icyo kintu ngira gahinda mita mvuga ntese aba bapasteri cyangwa abashumba ya potere na reverandi kuki bafashe ibinyamakuru bakihutira cyane gusenya uyu mugabo no kumukasa kuko abantu benshi bari kuvuga kuri inkuru batumvishe n'icyo kiganiro Nekereza ko nabo bahubutse bumva kumwe umutwe w'ikiganiro twatuntu dukata tutubanza ku kiganiro bucya bataka mu binyamakuru ariko nyamaze zigira ishuti yarakomeje icyifuzo cya kabiri yaravuze ngo afite icyifuzo yuko itorero ry'Imana itorero ryakagombye kubera isumunyu urumva yavuze itorero ntabwo yavuze ADPR cyangwa ngo avuge Zion n'izindi itorero muri rusange nyine itorero ryakagombye kuba iki umunyu rikaryohera iki isi yagenda agatanga n'ingero zo muri bibiliya yagiye atanga urugero ubwo Elisa yageraga ahantu inkono bari bayitetse yahiye ariko bakumvira rura bazanye umunyu umunyu kura uhumanura bya biryo ni amagambo nayo nagiye nandika bitewe n'uko nawe yagiye abisobanura yego ahavuze ku itorero yavuze imbaraga z'itorero ubwo ni itorero ry'Imana nyine yego ko rigomba kuba umunyu rikaryohera iki isi yego kuko umunyu mu gihe utakiryoshye barawujugunya yagiye abisobanura cyane aho naho mpigamo ikijyanye n'ubugarasha nabwo ndabibura
ndabibura niba zabagaho bicaye kubera iki bakuye gusaba imbabazi uyu musaza kuko bamuharabitse baranamuharasinga cyane biteye agahinda umuntu wese kandi udukurikiranye nje sindi kuvugira bose nabwiye n'inshuti zanjye ariko iyo bibaye ukuri kuko nabyutse mbitekerezaho numva icyo kigano ndakikurikiranye nkisubizamo muri uko kugisubizamo icyifuzo cya gatatu nubwo zigira inshuti we yabyise ijwi ry'Imana yamubwiye naje kuvuga se Imana itanga icyifuzo mu bantu yego kandi ariyo dusenga tukayiha ibyifuzo ahubwo ikabikemura hari igihe umuhanuzi ahanura akavanga Imana iramubwiye ngo abahanuzi cyangwa bajya amasengesho basengera igihugu yes aho nyine niho nagiye nkomeza kugira ute nibaza iyi message rero Imana yahaye zigira ishuti ni uko buri muntu wese agomba kugira ute gusengera ibi bintu urumva ntekereza ko ngarutse inyuma akuri iki Imana avuga ngo izasanga abayobozi b'igihugu nekereza ko nkazigira ishutari yashatse kuvuga ko hari se badaha agaciro abanyamasengesho cyangwa abahanuzi noneho ndavuga ni se buriya yavuze uti izabasange ibereke basi baha agaciro iki bamenye ko Imana ihari kandi nagize ute inavuga nanjye nkamusubirizaho perezida wacu yavuze ngo hari uwamuhanuriye kandi yumva nibyo yego sibyo yego ubwo bishatse kwazi ku Imana ibaho kandi navuga inakora icya gatatu afite icyifuzo muri uyu mwaka n'indi zaza ngo icyamuha abanyarwanda bose bagakunda igihugu bakanagisengera aha hageze mu gukunda igihugu yagiye atanga ingero cyane nk'umunyamakuru yamubajije ikibazo yukuna abantu yo bamaje kubona ubwene igihugu cyabashaka kubona babivugira baharasinga igihugu nabi iyo bari zigisha utangaha yasobanuye ko kenshi biva ku nzara utari ko nta n'utangaza ko ari inzara ahunze ahubwo avuga ibindi bintu agize ute ahunze uti rero nk'aba bantu imitima yabo ibibarya uti biranashoboka ko banapfukama bagasenga urumva bagasenga bamara gusenga Uwiteka Imana akagira gute bakumva ko baciriye imbabazi. Ahangaha rero yavuze ngo ariko wakwakira imbabazi wagira wakagombye no kugaruka hahandi urumva wenda nta muntu uzi wasaba imbabazi ariko ibyo ugiye kuhakorera bigahesha cya gihugu wasebeje isura nziza. Urumva icyo kintu aho naho nkumizemo ibyo ubugarasha ndabibura urumva ubwabyo ari kugira abantu inama ndetse anatange aranavuga ngo hari ukuntu hari n'umuntu uhaguruka inama mu Rwanda afite iyo visa cyangwa iki cyangwa agiye mu ngendo runaka yagera ku kibuga cy'indege cyahagiye bagatanga amatangazo ku izina runaka baribuze ibyo ntibibuze indege guhaguruka irahaguruka ikagenda ariko urumva uwo muntu aba yacitse yego urumva abuti bene nk'abo bantu imitima yabo bigize ute ibibarya aho hantu nahizemo ubugarasha urabubura ndabubura simba beye yego icyifuzo cyakane gusengera abahanuzi by'umwihariko baba kuri social media bakunda gukoresha imbuga nkoranyambaga yaba Facebook se cyangwa Twitter cyangwa se YouTube burya na WhatsApp nayo ni ntuzi atanga ingiro aravuga ngo abahanuzi benshi baza bavuga ibintu tubyumva tukumva ni Imana iri kugira ute iri kuvuga uti mpamvu umunyamakuru aramubwira uti se ntago wabahuguye aramubwira uti mpamvu Imana yabishyize mu cyifuzo nuko buri muntu wese agera kuri social media yuzuye umwuka wera ariko bitewe n'indamu we yabikoresheje ijambo indonyi nimba wenda aribyo byariye ba Corode bitewe n'amakomenti wenda bagiye bandikwa hashize simbizi zigisha utaravuga ngo bitewe n'indonke bahakirira zigenda zibahindura bamwe bakisanga bari kuvuga ngo Imana yavuze itavuze kandi aya makuru twese tuyahuriyeho tuyahuriyeho buri muntu wese akagenda hindura akagenda avuga ese reka nibarize nk'abantu basengerwa kuki buri kanya cyase buri gihe usengewe wumva ko ari itegeko ko Imana ivugana nawe wumva ko ari nk'itegeko ko umuhanuzi ari bugira ute ari buhanure aha naho yakomeje arabisobanura avuga ko igiteye ubwoba n'abantu bavuga ngo Imana yavuze itavuze hanyuma
aranavuga ngo kandi ikibabaje nuko kuri ba bantu bose baza kuri YouTube birangira bashinze iki amacano kandi bakabeshyera Imana bakavuga ngo ni Imana yagize ute yabitubwiye ahangaha naje kwemeranya nawe pe yavuze ngo bamwe bamenya makuru yuko ibyo bavuga bivamo amadorari ni nabo bakavuga uti aho ikigo cyaje tubaho kiri kigomba kujya kiduhemba bagashinga amacana ariko bavuga ko ari Imana yagize ute yabibabwiye ahanemeranyije nawe kuko amacano yose ariho ntago ariko Imana yagize ute yayashyizeho kandi ibyo ni ibintu byumvikana shobora wenda kuba yatanga ubwenge bwo kubikora ariko Imana arangije aravuga ngo impamvu rero bagomba kubisengera nuko benshi bishe muri ibyo ariko hari nabandi bazihawe Imana yarazivuze ndetse bigatanga n'umugisha n'umusaruro ariko abandi ntibitanga umusaruro n'umugisha bitewe nuko biyoboye ndetse bigatuma bakora ibidakorwa kugira ngo bibeho nyine ibyo bintu ndakumva cyane urumva ahangaha naho naje gusangamo ubugarasha naje kubuhigamo mbushakamo ndabubura yego urumva numva ibintu byose yavugaga nukuri kandi nibyo ibyo byose udusomeye nibyo wakurikiye nibyo wumva nibyo nakurikiye mbyumva mu kiganiro nkagenda nandika iby'ingenzi ikindi we yari yagize ibyifuzo bine ariko hari indi ngingo yavuzeho kandi ikomeye yego icya gatanu yavuze ngo kugirira ibanga umurimo w'Imana yego urugero nihe nyungu iri mu kuba umuntu ari kujya mu buvumo gusenga agafata aka video akagapostinga nihe nyungu nawe ugende ushira detail uri kwibuye uri kuri tele wifasha aka video uragapostinze nihe nyungu Imana ibifitemo ibyo bintu nihe nyungu yo kuba uri kujya mu mazi ku mazi ukajyana yamabuye ubwo uri kumva ako kantu ako kamabuye ubwo korode yahisagira ute yahisa byumva vuba niye nyungu ibirimo bene ibyo bintu abantu bakwiriye kugirira umurimo w'iki w'Imana ibanga nimba ugiye gusenga senga nkawe bitewe n'iki kujyanyeyo ese koko nanjye mbabaze nihe hiti ibirimo Imana iri bwungukirehe kujyana amakamera mu butayu dutereranye imisozi n'ibiki kandi tuzaza tukabishyira hanga yavuze ngo ibintu murambi ugura ariko noneho ibi nibyo gusengera uyu mwaka n'indi myaka izagira ute izaza ngo biranashoboka yuko aba bantu batazabyumva ngo ari kuwiteka we ni dusenga azarinda bakabipfiriyemo urumva ibyo bintu aho ibyo bintu nabikurikiranye migamo ikintu cyitwa ubugarasha ndakibura ibi bintu biraza koroha gute kutangije intambara hagati yawe na Pastor Claude ndetse na Apotre Mutabazi ahubwo bo bagende utangiye kuvuguruza ibyo bo oya reka nkubona ubugarashe nibambire ngo zigira ishuti sibyo wenda yashyigikira ibintu naho Imana yavuze cyangwa basanze barimo bagambanira igihugu ariko abantu nibajya kwanariza ibiganiro bajye babanza banabyumve umuntu avuge ngo iri jambo uyu muntu arivuze gute buse ntangero bo bigeze batanga cyangwa nta arurusha Mutabazi gukora ikiganiro gisanzwe agashyiramo ingero za politique arurusha Pastor Niyonzima Claude gukora ingero agashyiramo n'ibya politique ni ukuvuga ngo rero njyewe ibi bintu bashingije zigira ishuti nagaru kumuvuganira cyangwa iki kindi ariko abantu basubire muri kiriya kiganiro banacyumve barasanga zigira ishuti yakorewe ihohoterwa kandi rikomeye rinakabije aho umuntu yihandagaza akaza kamugeranya na ndahimana umuntu uzwi wese ko yanga u Rwanda mu gihe umuntu ari kuvuga ngo dukunde igihugu mu bintu binafite byo kuvuga ngo dukunde igihugu dukunde n'abanyagihugu nje nkanje nahize mu bugarasha nkanje nka Juste burubwo bugarasha ariko uribuka ko nawe hari ikigano duherutse gukorana zigira ishuti umwikomo impamvu namwikomye nje narumvisha ibyo bamuvuzeho ariko icyo kiganiro ntaracyumva wibuke ko nta namuvuzeho ibintu byinshi uko nari ntarumva icyo kiganiro nawe wamumbajijeho narumva iki icyo kiganiro nza gufata umwanya mbonye byabaye too much mu bantu erega reka nkubwireze ki ntaga abantu nk'icyo kiganiro kuri zaburishya zaburishya zaburishya
haraza gushya hano hari izina nsomye ahantu kwiranga muntu ngo haje gushya icyo kiganiro cyo kiganiro se akabyara kanze nyirebere haje gushya cyo kiganiro sa ubwo nagura akibona kuri za wishi ubwo nagura hajya cyangwa cyanavuya so nakwanga kwita nabi iri zina uraribona gute haje gushya haje gushya Renata Beata Sol avutse muri 61 okay icyo kiganiro kimaze weekend ebyiri kimaze kurebwa n'ibihumbi 166 ibihumbi 186 urumva nicyo zigira ishuti yashyizeho yego icyo kirimo ibyo ngibyo mbabwiye urumva hanyuma akaba hari n'ikindi mbonye nyuma yakomeje akora iki ibiganiro urumva ndakunda yakomeje ashyiramo ibindi biganiro ariko iki kiganiro by'umwihariko nicyo yari yatambukijemo ubwo buhanuzi urumva rero abantu 186 ntago bose ariko bakurikirana ntago abantu bose bumva ibiganiro dukora si bariye ahubwo hari umuntu ushobora kumva ibintu Roda vuze ku ikaze agatangaza igishuto. Ibyo avugiye no ku bindi binyamakuru agahita byanga atagiye kureba icyavugiwe hehe. Hariye. Yego. Rero ngiye cyo na keretse nimba ari ahandi bo nibaze batubwire ngo atari byo kuvuga ngo yasesenguye ijambo umukuru w'igihugu yagize ute yavuze. Ikintu nibaza hano. Niba yararisesenguye bo kubivugaho ntabwo bo bari gusesengura. Nabo bari kubisesengura. Rero ngiye w'ikintu navuga. Baramuhemukiye gufata iri zina bakarikompara na ririye ni ikibazo gikomeye ubona hari ikibazo gihari cy'umwihariko cyaba kiri hagati ya Claude na Zigira inshuti uko ubibona uko mbibona kirahaje gite giteye gite rero bishoboka kuba cyaje Claude yajyaga kuruha abantu mu mazi Zigira inshuti yaramuvuzeho akaba yaramurwaye ariko nanone nta mushumba akageze inzika ibintu by'inzika sinzo kurode uyu mwuka yaba yawanduriye bundi ntabyo agira ariko nje numvishe nta birenze yavuze juste ibi bintu byo kwikomaza igira inshuti no kumugaragaza nk'umuntu wavuze ibintu bitari bikwiriye kuvuga ko biri kuvugwa n'abagabo uzi kandi bakomeye muri iyi social media y'u Rwanda Erega nari umugabo ntago igihabwa ine. Uri kubona abantu umuntu yibwira ko akomeye ariko ari kurangira. Ngereho ntago ibyo ngibyo ari byo ntekereza ze kiye. Umwuka muke yansigaje mpumeka. Nzawutambutsa mu kuvuga ukuri. Nshobora kuzakora ikosa nka Juste ariko sinzabura gutambutsa uko ngiye ngize ute mbitekereza. Nuko mbyumva. Yego. Ngiye nakurikiranye iki kiganiro bavuga ko yasubiyemo ijambo perezida yavuze. Mburamo ubugarasha. Keretse yasavuga ngo ntiyarakwiye kubivuga ntiyarakwiye kuvuga gutya ntiyarakwiye kuvuga aho wenda twari kumubwira ngo iyo ujya kubimuvugira ariko icyo yavuze nibyo nababwiye uyu munsi wa none ndibaza ngo mutabazi na Claude baterefonanye guhagurukira kuvuga kuri Zigira inshuti yabagize ate Esera iki kigano ko kimazeho weekend eshatu nuko inzego zo zidakurikirana ese bari kwibutsa inzego hari n'umwe yashize mu majwi rero ndagira ngo mbwire abantu urumva bose muhinduye ikigarasha bamuhinduye umuntu udashinga bamuhinduye umuntu udakunda igihugu bamuhinduye umuntu urwanya igihugu kera kabaye ubwo sinzi inyungu bashobora kuba bifitemo nimba ari n'uwo batumye bagende bamubwiye ko bibeshye inzira ariko basaba imbabazi umusaza bamuhemuke Claude twakoranye ikiganiro ndaje ndamubwira ni Claude ntabwo ari gusa ushobore kuba mufitanye ikibazo umva nawe ngo se ngo njya kwisengera nikoreye amabuye uzi ibintu yavuze
none se ko yagiye kuruha abantu yagiye gusenga izindi ni inama yagiye atangiza inama nakubwiye yavuze ngo abantu tugira ibanga ry'umurimo w'iki w'Imana wogiye gusenga ufashe kamera urikoreye ugiye guta abantu mu mazi ugiye kujya ubivuga he mu mazina esahe ngo aho Imana koko iri iri abantu bari bwakira agakiza gute tujye tubwizanya ukuri ibi bintu rero abagabo baba bashaka kuza kuzukura kagize ute akarangiye urumva akaboze uvuga ngo ahanga ufashe izina ry'umuntu umugize umwanzi w'igihugu eregeze cyane uko ibintu ba mutabyumva kwanga igihugu bari ikibazo buri muntu wese aguhakata twebwe igihugu kiraturereye kiraduhekeye kituma turyama kiduha umutekano ariko none ufashe izina ry'umuntu muhindu umwanzi w'iki w'igihugu hari imenyetso twa dufite by'abanzi b'igihugu bo niba bikubite hariya kandi nimba ari ibimenyetso babonye nibajye kumurega batanga makuru ribi mukurikirane ariko were kuza guharabika iki umuntu ahanga ntaga bari byiza nihitira ko nawe narakwakiriye uraza uravuga we vuga nde ngo hari igihe ngo nkonga ugenda ngikarya ikigori ngo ari kugasanga ikigori cyararangiye cyera ejo bwo ni twagikoze none se kugikora nje nakozerega ikiganiro ntumvise ariko nk'umuhanga nkajya nkiramo ibintu uri kumbaza nkavuga uti Claude ntaga ashobora guhubuka kuvuga umuntu mutabazi ni bashobora guhubuka none kuje uvuga ko bahubutse ibi rero byo harimo urwango ahubwo bafite zigira ishuti bagire n'ikindi kintu babizanamo wibambisha abafana ntabwo njye ari ukubambisha ari igihe nabo baba bavuze ibitekerezo byabo babyumva njye mvugishije ukuri buriya uvuze ikintu rimwe ukakivuga kabiri ukakivuga gatatu ku binyamakuru birenze bitandatu hari icyo ubugambiriye hari n'icyo ubushaka kugeraho nzajya mvugisha ukuri mwese ko mubizi ko uguye mu muri mateka bamukubita kanze njye mpamagare Claude ngo ndi gusobanukirwa ukahanganda abona wakije umuriro aranyita base kumenya ari kuyivugiraho umwore nikoreye ikiganiro nawe ko ari buri gucyaza kunsu ansubiza simbanze numva potre mutabazi apo ntuse kugicyango guvuze ko telefone itari buhagere cyageze ngo agiye ubwo yaba ari burayi kandi yagiye gusenga arashaka ko zigira inshuti afungu oya nyine urumva iyo batatse kuriya uhita uvuga uti abantu barashakira gereza iki zigira inshuti uhita uvuga uti bari bungukire hehe ngiye cyo mba nkeneye ni umuntu uzi uvuga ibifuti by'umuntu hariya nanjye nkaza apotre muraho neza uracyari cyangugu naciye Kigali ubu ndi kwerekera Gicumbi ubu tuvugana ndi mu kiganiro yego yego wakire mu kiganiro Reverend Pasteur Juste aje atandukanye nawe ku byo watangaje kuri Michel zigira inshuti akaba ari ikibazo nabigiraho hari nk'ikibazo nabigiraho ni ukuvuga ngo mu kiganiro cyasesenguwe na Pasteur Michel zigira inshuti yego Levra Pasteur Juste yafashe umwanya uhagije wo kugikurikira aburamo ubugarasha aburamo guhuzwa na Padiri Nahimana ari byo yibaza akavuga ngo mbese Apotre Mutabazi na zigira inshuti bafitanye ikihe kibazo gituma bamugiranya na Padiri Nahimana byashoboka ko ashobora kuba ibyo nabonye mu byo uwo yavuze we atabibonyemo kandi ibyo ndumva ari ibintu bisanzwe ko ubuhanga uwo mugabo yakoresheje ahisha ibyo yari arimo akora cyangwa se yari arimo uretse ko ntekereza ko atari no kubihisha akeneye ko abantu babimenya cyangwa babyumva byari mu buryo bw'uko umuntu akoresha imvugo ku buryo isanisa bibaye ngombwa ko agaragaza ko icyo yavuze kandi abantu bumvisha atari cyo yavuze byamworohera donko ubwo buhanga rero yakoresheje nibwo ntekereza ko bwatumye uwo ngo atabasha kugira icyo abonamo ariko ibyo ntekereza yuko nanone ibyo nabashije kugaragaza
nagaragaje amagambo nashingiyeho nkavuga ndi kuri ijambo kuki yarikoresheje atya arikoresha atya irarikoresha atya uko byamera kose kuba haboneka umuntu avuga ati nge siko mbibona cyo ni ikintu aje kuvuga ngo kana kapiki na kanaka cyagusanga mu buryo busanzwe ntacyo ntajyarya cyane cyose ariko nanone urugero iyaba atarigeze akora video ikoze kuriya nta nubwo nari kubona igituma singira ibyo muvugaho kubera ko sinkunzi ntabwo ndi umuntu wenda wavuga ngo nkunda kuvuga ku bantu cyangwa se ibyo bigishije kuko icyo gihe ufite icupa n'umuntu waba waragiye wenda ugakunda kwigisha ku myambarire kubashyiraho inzara za menshi ibyo byose ukajya umeze nk'aho ubyibasira ariko ntacyo gupfa n'umuntu cyane cyane yuko icyo gihe nagahisemo nuko iriya video batarayikoze kurenza ko yaba yayikoze njye umuntu agira icyo mbivugaho kubera ko ntabwo biba binejeje iyo ikintu nka kiriya kibayeho ntabwo ari muri iyo sante gusa ubwo sindi wenda wenda uwo nguwo pasiteri muri kumwe we yanarije iriya video yumva n'iki yumvishe n'iki abona n'iki yumva yuko kubwira kuvuga ngo perezida azajye aza kutubwira ibyo imana yamuganije cyangwa se yamubwiye n'utundi tuntu two detaye zari zirimo we yagusobanuriye ko yazumvishe n'iki we avuga ko nta kosa yakoze nta kosa ari kuvuga ari ibyo abasobanura atangira byumvikana we yumvikanisha ko yavugaga iki we yumvikanisha yuko yari arimo aratanga ubutumwa ndetse anatanga n'icyifuzo cy'uburyo baba bahanuzi abanyarwanda muri rusange imana ikwiriye kutwiyereka kandi igakomeza kubana natwe ariko akagaragaza ko hagati yawe na pasiteri Claude mushobora kuba murwaye inzika zigira uretse kuvanga ibintu video niyo turiho ibyo gusitekiretinga ko ukana kapfa ikina kanaka ibyo twe tubiretse ese koko mutabazi reka nkubaze kano kabazo gato njye nakubajije ngo iriya video uyifite ubusobanuro bw'ibyo yavuze n'ibyo yasobanuraga n'ubutumwa na mesaje yatangaga n'uwo yayihaga noneho waje kumva ibyo bintu rwose ari ibintu biraho bidafite icyo bitanze bidafite n'icyo bitwaye wumva rwose ari ibintu by'ukuvuga ngo yaraje akora inyigisho bisanzwe ni ukuvuga ngo byashoboka yuko umuntu akora inyigisho bisanzwe byashoboka yuko inyigisho yawe uyivuga hari ushaka kumvikanisha kandi byumvikana se iyo rero amagambo yawe uburyo akurikiranyijwe njye nahanarije nkasanga ari ku bitonde ikiba gisigaye umuntu nawe araza akagaragaza uko nawe abibona muri iyo videwo akabona nta kintu bitwaye uko birashoboka ko ugeze ahantu hatari amarezo ntabwo tukumva neza birashoboka ko ugeze ahantu hatari amarezo reka twongere tuguhamagare niko mutabazi ntabwo arava ku izima ayo wigira yose ariko n'ubundi njyewe ntabwo mpanganye na mutabazi kanda akanyenyeri kiyohereza injyana twumve na Claude nawe narimbonye ari kumpamagara cyane yabonye umuntu amushatse ashobora kuguhamagara inshuro zirenga iz'umuntu atekereza ariko tunaganire dusoze katari kuyifata seho ndaje ngenda ashaka kumva verisiyo ya Claude ndetse mbanze nyumve wenda ari mu kiganiro ntabwo ari mu kiganiro ko urugamba rutangiye kugera mu mahina ariko wumva isi ko mutabaza bisobanuye kagombye kugenda bakamubaza uti ibintu wabivuze ushaka kugira ute kugera kuki aho kugira ngo bamukoreho ibiganiro ubwo bari kugenda bakamukoresha iki ibiganiro sibyo bakavuga uti ibi bintu wabivuze biriya binyamakuru bagiye ahubwo bakagombye kubyohereza kwa zigira inshuti mutoreze zigira inshuti kuri iki kintu yagize ute yavuze kuki yakivuze kubera iki yari agamije kugera kuki
ariko uyu munsi wa none uburemere bitari binafite twebwe tutari twanagatekereje kuba ese reka nanone tuvuge kuba zigira inshuti yavuga ku ijambo nyakubahwa perezida wa Repubulika yavuze akavuga ngo arasaba imana uko nyine zigira inshuti usanzwe si ikigoryi ni umunyabwenge arasaba imana ko yazagenderera abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda igihe kimwe nabo bagagara nk'ano bakavuga uti imana yagize ute yatubwiye ibi bintu yego ese ibyo bihuye kuko no kumugereranya na ndayimana Thomas iyo uri kuvuga bene ibyo bintu uburi kuvuga uti uyu muntu yarananiranye ubu sibyo rera ahubwo nibavuge ko hari ikindi kintu bagize ute bapfa ngiye by'ubugarasha nabibuzemo ha Juste ubwo barabibonye ariko nekereza ko niyo umuntu yakinkwa akavuga ibyo bintu cyangwa agatangaza ibyo bintu nekereza ko Claude na Mutabazi so bakabaye ya mbere zo kugenda bamushinza bameze nk'abantu basizwe amavuta cyangwa batumwe n'umuntu runaka utiri mutuje mugende muvuge mwanarize kuri iri jambo ubwo bishatse ngo bakurikiranaga n'indi biganiro akora bakabiburamo iki ibya nimba ari ibintu akora rwishwo bakababiza nibaze batubwiye uti Juste zigishuta akora ibintu tukwereke natwe twivugire ariko nge ntago umuntu azarengana narabyumva ngo nakire urengane abantu bacike mani kuri munyangire cyangwa se kukwihorera bavuge bavuga ngo wende umuntu avuze gutya nanjye aho nzamubonera ikosa nzamuvuga ariko uriya ni umukozi w'Imana zigishuti afite umwuka w'Imana n'amafuti yakora yayasabira imbabazi uburyo cyavuze muri riya jambo retse bo barisesengura nyine nk'abahanga kuko nje sindu umuhanga nyine wenda bo bumvishemo ibyo biri nase bumvishemo ibyo by'ibigarasha buri kombitsi oya rwose abantu nabo baze kudukiza badukirana ibindi umuntu baba barengereye ibingibi ubivuze nkawe cyangwa ubivuze nk'uwatumwe oya reka oya nje mbivuze nkanye turode mu magambo avuga ntaburamo iryo umuntu amushinza ko ari ikigarasha mutabazi mu magambo avuga haburamo ibyo wamushinje ariko si ubwo ngubwo umuntu nimba nje kintu hari yazigira inshuti numvishemo wenda nkumva byo ibiki nyine urumva umuyobozi w'igihugu aba ari umuntu wo kubaho ubundi muri make nihe wabonye ukuri kwazigira inshuti nihe wabonye ikosa rya ziri icyaha cyazigira njyewe mbona zigira inshuti yarahubutseho mu kuvuga gutanga urugero atiteguye abantu bazumva ibi bintu ahari kuko wenda yari ari kumwe na Brezil bonyine yari afite kuvuga ibintu ashaka ariko nge numvishemo ko atishimiye nk'ijambo perezida wa Repubulika yavuze nge nkanjye nk'umuntu ugiye kubisesengura rivuga ngo nanjye Imana igize igira ute inyibwirire urumva nge niko kantu numvishaho aravuga uti iyaba Imana azajya isanga abayobozi b'igihugu cyacu yavuze abayobozi cyangwa yavuze umuyobozi yavuze abayobozi urumva ikababwira ariko kuvuga abayobozi wabanje ukavuga ku ijambo perezida yavuze urumva ubwabyo ni ikintu cyumvikana kuvuze kuri nde ku muyobozi nekereza ko nge wa hantu ariho zigisha utatagize mu bwenge bwo kumenya ngo iyi message yari igenewe nde yari ikenewe gutangukirizwa hehe ariko ibijyanye n'ubugarasha ntago nge nahita byuhuza ko uwo muntu ari ikigarasha umuyobozi aba ari umuyobozi kuri ibyo yavuze perezida w'igihugu cyacu ibintu byose avuga aba yabitekereje sibyo impamvu nge na biriya avuga na mushyigikiye 500 birenze nyine inshuro bashobora kubiba kandi ntabwo mbimushyigikiye kuko ari perezida ko abahanuzi ubwabo bagira akavuyo bakagira n'akajagari adakoresheje ijambo ryo kubakasa ntabwo byazavamo aha rero nubwo zigira inshuti naho yahuguyeho abahanuzi ngo bagire ibanga aha naho nawe yabuze mu bwenge yabuze mu bwenge akenshi bivugwa yuko abahanuzi bakundaga kwerekeza kwa nyakubahwa bagiye kumubwira ngo Imana yavuze babaga ari benshi nyamara ugasanga bamwe nabifuza kwabakira bakamubona
abandi nabatekereza ko nibagera imbere yiwe batari buhave amaramasa kuko rugeze imbere y'umwami nta hava amaramasa nta hava amaramasa akaba ari cyo bategeka bataka oya ikindi no kujya babwiriza uti nje no kwa perezida nagezeyo uti nje urumva baba bumva nyina ari ibintu nabyo ubwabyo nagafiye ariko uti yabivuze neza avuga ko ari nabantu bavuga kugira ngo bemerwe cyakoze ahantu nakumvira mutabaza ahantu yageraga akavuga nk'ibyongereza cyangwa ibifaransa ketse nimba ariho hajemo nko kwanga igihugu muri byo bifaransa ko nje nta gifaransa nzi ariko ibyavugishije mu kinyarwanda nje ntago nigeze numvamo ko umuntu yabikigarasha ikosa ryabaho ni mu mivugire gutanga ikiganiro no kuvuga ku ijambo umukuru w'igihugu yavuze umeze nk'uri kuri sosengura nk'aho uri gaye cyase ubona atakagombye cyuko nabyumvaga ntiyari nk'akagombye nko kuvuga niko urumva nimba umuntu avuze uti ndasenga Imana nyisaba izasanga abayobozi b'igihugu cyacu ibatumeho badutumeho noneho nabo bajye baza bagira ute batubwire iryo jambo kurivuga iyo ndihuje n'irivuga uti Imana ibatuma nange izaza imbwire nkuramo kubwira uwo muntu ngo iyaba yagutumaga wenda ukabona ko bigoranye ukabona ko ihari reka twitabe Claude ndabona ahugutse Pastor ubu tuvugana ndi mu kiganiro kuri Kiranuka TV no kuri Nyako TV Agakiza TV show na Karosi TV ndakubwiza ukuri Kaza TV Rwanda iyo twakire CEO wayo ibihageze gahunda ukuntu imeze urashinjwa cyangwa se urakekwaho kwataka Michel zigira inshuti utabanje gukurikira ikiganiro neza ngo usobanukirwe icyo yari ashatse kuvuga umugizi we wicaye mu kiganiro ninde ni Revera Pastor Just niwe muvugizi we yego ubaze ngo so yatanze ijambo ufite uburenganzira bunini uri jambo we yavuze pasiteri umva kandi ngo ndamusubiza nyine ibyo umbajije uri kumwa ngo nimubaze kandi nge nakubajije oya noneho reka musubize yego pasiteri zigira inshuti Misheri yaninuye ijambo umukuru w'igihugu yavuze ikibazo cya mbere mbanza kukubaza mbere y'uko ukomeza warambajije twakoranye ikiganiro wakurikiye ikiganiro cyose urakirangiza ndashaka kumenya umbaza ninde kuko we warambajije twakoranye ikiganiro kirayiva ndashaka kumenya uwo nguwo ibyo atasobanukiwe ni ibiki we yaragikurikiranye arakirangiza Pastor Juste aragira ati baza umbwire yaragikurikiranye aragisoza cyose inshuro ebyiri zose hanyuma mubaze ngo ijambo rivuga ngo perezida yaravuze ngo ntakeneye abahanuzi baza kumubwira ko Imana yamutumyeho yabamutumyeho ngo izageza imibwirire ngo hanyuma ngo arasaba Imana izamusange mu yandi magambo iyo umuntu avuze ngo nzaza na ndaza nta nshinga ebyiri zitandukanye zirimo ese pasta niba koko nk'uko wabivuze umusatsi agasatsi ko ku mutwe kari kumera kuko wavuze ko wogoshwe koko uracyaba mu mwuka ibyo ntabwo ari icyo nakubwiye tandukanya ubuhanuzi butandukanye n'inshinga kenshi ndabona abibwiraga n'undi nawe yabibwiye isi yose wabyumvise neza mu yandi magambo Imana imbyiro ye ziri ku mubiri y'umuntu afite umwanda bawukaraba wabyumvise ariko noneho utandukanya imiyoborere y'umukuru w'igihugu utandukanya n'ibintu byo mu rusengero ibyo ni ibintu bitandukanye amagambo abwirwa igihugu n'abwirwa umuntu ni ibintu bibiri bitandukanye biravugwa yuko mwaba mushaka kumubamba kubamba zigira inshuti bitewe n'uko yakuvuzeho wikoreye amabuye mu ntuza kandi ari amabuye ni amabuye atashimishije abantu benshi biravuga yuko waba ushaka kumwitura ibyo yagukoreye
Oh, ni mushaka magambo muvuga je ni mundeke. Je nabuze ryanje niteguye kubisubiramo nego nego bundi. Ari hose. Nafungwa urishima? Ko urishima na jiste murishima. Oya, ndakubaza we nafungwa uraserebura. Muzaserebura mwebwe muri ngombwa curuza views. Ubushize waravuze ngo nibishaka nafungwa ntuzahakana. Zigira ishuti ye nafungwa ntuzabihakana. Bizabaza. Eh? Byambabaza. Nese niba byakubabaza nk'abapasiteri. Uko yavuga abanyarwanda atuko navuze hari uko abanyarwanda bumvise agatanga ubusobanuro bwimbitse icyo arashatse kuvuga. So n'andi magambo rero nuko nawe ninura nawe nta busesenguro mukuru w'igihugu mu yandi magambo. Mukuri guhari muri kumucyaha cyangwa se muri kumuganiriza ni iki muri gukora kugira ngo abe yavuguruza ibyo ngibyo yavuze? Uko yavuga ati turashimira Imana ko yasanze umukuru w'igihugu akaba tuyoboye neza kandi buri gihe akatugira Imana imukoresha haba mu miyoborere haba mu mutekano haba mu mibereho myiza y'abaturage. So ibyo bintu byose rero ni Imana ibikora. Abaroma 13 aravuze ngo ubuyobozi bwose buturuka ku Mana ngo tuganukire abatware. Abatware sabo gutimwa n'abakora ibyiza batimwa n'abakora ibibi. Igisubizo cya Justin ngiki. Reka ngushimire. Urakoze cyane. Ikaze TV Rwanda yubako. Bakiranuka TV ni nako icyubahiro. Urakoze. Abagabo. Ubwireze kiye. Ntacyo kubaburanyamo. Ibintu bavuga nanjye mvishe ko nabisobanuye. Sibyo. By'ukuri bakagombye nkaba nimba koko ari abashumba. Yego. Sibyo. Kuko ubwabyo kuvuga ku muyobozi w'igihugu uburi gukora sakirirego. Sibyo. Yego. Nimba koko ari abashumba kandi bifuriza zigira ishuti byiza. Bari guhana magara na bombi. Bakavuga uti tujye kwa zigira ishuti. Tumwereke ko ibintu yavuze sibyo bidakwiriye. Byana babyiza bagamagara Brazil bakavuga uti hagarika iki icyo kigano. Kuko ibintu byose dukora hano ntago tuba nk'ubu nk'amagambo navuze wayasesengura ntago yaburamwe amabi. Noneho barangiza bakigisha jigira ishuti bakamwereka ko ibintu yavuze atarakagombye kugira ute kubivuga. Barangiza bakamubwira uti noneho saba ongera wicare hahantu usaba imbabazi ko wakoze ikosa byo gusubira mu ijambo umuyobozi yagize ute yavuze umeze nk'uri kuri ninura nimba ari kuri ninura senzu kwa bivuze kandi yari kubikora. Ariko uhora byuse mu gitondo nkazigishuti usanze umushumba niwe wicaye ku ntebe arimo avuga ukuntu urenze naho Imana kubw'uko kuvuga muri ra jambo wenda kandi we mu mutima we wasanga nta n'ikindi kintu cyakigize ute cyari kirimo. Ubonye n'ahandi naho undi yavuze bavugiye ku itangazamakuru kimwe bibiri bitatu baravuze ibitangazamakuru byose nta n'umwe wakugiriye iki inama. Sibyo. Nibyo n'ubutumwe yaratambukije ariko shitani nabwo yanabwuririraho ikamutegamo iki imitego. Rero ngiye cyo numvaga nuko ibyo bijyanye no kumugeranya n'abanze b'igihugu muri rurawe nabo baratandukiriye bakora iki amakosa akomeye. Sibyo. Hari aho Pastor Claude namaje ikibazo wumvise ko nkimubaza ndamubaza nti se pasteur aho nti waba warogoshwa umusatsi ati nubundi umusatsi ati warogoshwa ibyo kwogoshwa umusatsi kwa Claude rero by'ukuri wowe ubona warogoshwa ko Claude afite umusatsi uko ni umugabo uri mu mwuka w'Imana kandi iyo twageze kuri showbiz abantu babizi neza yuko babyahiye. Ni umuntu usenga ni umunyamasengesho ni umuntu wubaha Imana ni umuntu w'Imana ni umuntu Imana igikoresha. Byo kuvuga kogoshwa umusatsi rero sinabimukundira intege nyo no kugwa nta hantu bita bihuriye nuko kimwe kibanziriza ngo ukindi kuko wagira intege nye mu bintu ariko ntawe bihuriye no kogoshwa iyo misatsi nimba ari n'imiki kandi ikintu yakivuze mu mubiri nuko yakiganishije mu mwuka. Hanyuma rwamutambitsemo ikibazo nk'umunyamakuru nyine hanyuma uje wasaba yuko bombo kari babiri bagomba kugenda bagasaba imbabazi pasteri zigira inshuti kandi noneho mu buryo wumvise verisiyo zabo bose wumvise ko nta n'umwe ugomba kugondeka ngabe yasaba imbabazi nta n'umwe urabibona ngo bari bafite icyo bashingiyeho n'icyo bashaka kugeraho. Nimba ari ifungwa rya zigira inshuti nawe azasenga Imana itume adafungwa. Nawe rero nimba biriya bintu yarabivuze nta kindi kinagize ute agambiriye nk'umuhanga n'umunyabwenge niyicare yumva hano yakoze iki
amakosa sibyo yongere yicare nkuko biba byanyuze ku mbuga nkoranyambaga agaragaza ikosa yakoze arisabire niki babaze bose rero nibagonde kijose nakazi kabo gico narinje kuvuga ntago mbona urwo rwego bamushyizeho ko ari rwo nkurikije nuko numvisha iki ikiganiro cyane ko yavuzeho gatoya gusa aranahataruka araharenga cyane ko na nyuma yavuze igihugu neza avuga n'abakiyoboye neza sinibaza rero iyaba ari kuningura ibyanye kwa perezida wa Repubulika yari guhera ku murongo ntabwo yari kugaya abanzi b'igihugu reka ngushimire abantu nibagushaka bagusange kuri Nyako TV bakoreho subscribe kandi bagukurikire mu nkuru nibiganiro ubagezaho kuri nimero ya telefone 0782 72 22 137 iyo nimero ya Levrand Passé JC akaba afite company imwambika ndabona yamuhaya kandi gapira kanditseho Rwanda made in Rwanda iyambarire made in Rwanda ibintu bikomeze kugenda neza ndabashimiye by'umwihariko kandi turabakunda tubasaba umugisha uturuka ku mana muri abanyabwenge kuturusha mwakurikiye iki kiganiro Levra Pasteur Juste aje kuvuga ko yakurikiye ushobora kuba mwaragikurikiye inshuro nyinshi kumurusha cyangwa se hari uburyo mwacyumvise mu buryo butandukanye ariko icyo Juste yavugaga nk'igitekerezo cye yavuga ati jyewe nabuzemo ikimenyetso nyakuri cyagaragaza ko uyu zigira inshuti ari ikigarashi ibyo nabibuzemo ahubwo birashoboka ko babivuze bati bakurikiye kandi aya makosa akunda kubaho ukumva ama highlight y'ikiganiro atangiza ikiganiro wayumva kubera ko n'ubu ngubu jitashobora kuvuga ngo numvise bavuga ngo kunywa inzoga ntabwo ari icyaha njye nkahita nkatira kuri kunywa inzoga ntabwo ari icyaha ariko kakajambo kitwa numvise sinkazana nkazana kunywa inzoga nkahita njye najya kwandika content yanjye bitewe n'uko njaga ikiganiro kirebwa nkahita nandika ngo Pasteur Juste avuze ko kunywa inzoga atari icyaha burya nawe agira gute arazitikura ni uburenganzira bwanjye ngiye bwo kwandika iyo content kuko ndashaka gucuruza ariko nujya gukurikira ikiganiro uraza gusangamo ijambo riva ngo numvise bisobanuye ko Juste avuze ibyo yumvise ntavuze ibyo yagize gute yakoze cyangwa se yasomye rero mu by'ukuri aya ma highlight nayo akunda kudutura mu mitego yo guhita dufata hari n'abayumva bagahita bandika comment cyangwa yabona titre gusa yeye agatandika comment kandi ntazi ibiri mu kiganiro nyirizina ayo makosa akunda kuba turasaba abantu mudukurikira mujye mubanza mukurikira ikiganiro ndafashe umwanya wo kureka ikiganiro nakirebe numara kucyumva uraza gusobanura ubu hano hari abari bwandike comment ngo zigira inshuti y'abagorewe kandi mukuri uburyo uje gusobanura ibintu bimeze nko kumukuraho iki icyasha kuko uburyo mu maso yawe yagaragaye bitewe n'ikiganiro wari wabonye abandi bakoze yari afite icyasha umaze gukurikira ikiganiro wabuze ikosa birumvikana yuko uje kuvuga ibyo wowe wiyumvamo n'uko wabonye ibintu ni ibitekerezo byawe itegeko ry'u Rwanda ryo mu itegeko shinga ry'u Rwanda ryemera buri munyarwanda wese gutanga igitekerezo cyuko yumva ibintu ndizera ko iki ari igitekerezo cyawe utanze cyuko wumva ibintu n'uko ubona ibintu ntabwo ari ikosa ndabashimiye njye nitwa Ezekiel nk'uko bisanzwe ibiganiro byacu nakagaruka ukore subscribe sharinge kino kiganiro kandi ukabyara abahungu n'abakobwa jya ugikurikira wumve n'uko gishoje n'ucyumva mitiku uvuge kariti ariko nutacyumva mitiku nabwo unagishime unashimire n'abakoze icyo kiganiro murakoze ibiganiro byacu nakagaruka ciao murakoze.